Abakiriya buno munsi babuze amafaranga, none ubukene ndiwe. Ngenda ndabona amaherezo mu kanya ngiye kwisubirira muri ndabona hano ntazi. Hangana, ariko buriya bosi buriya mu kanya birabi. Baraza ryari se ko mbona bwije? Ndigira muri korodoro, ndi kubona hano hantu ntazi ibyaho. Yego. Turashize noneho. Uzi noneho akira se n'undi cya kigabo bamuhemo pasi, uzi amafaranga nakiriye? Angahe? Umva, na ka gatelefone nagakiriye. Yes, ubu nsigaye mfite telefone nziza. Sure, kutayinyeretse? Ego, baba witonze, ndaza kuyikwereka nimugoroba. Umva, reka mubwire noneho. Umva, yaravuze ngo do, umva uvemo noneho. Noneho ubwo nanjye yanyemeye. Noneho nguhe pasi. Mumenye uri gutinda, ahubwo sinzi ibyawe. Ndi Uzi gutinda. noneho muri korodoro ukuntu baba bameze inyuma, baba bafite amafaranga, urabizi, baba bafite amafaranga menshi, ahubwo uzazemo akujyana. Ahubwo se shaka, reka mubwire noneho, shaka kuguha pasi. Iyo niyo nshaka. Angahe? Umva sha, arimo kurekura ibice. Arekura ibiceri, tuzajya mana. Umva, aragusohokana, ariko nawe nyine umva, ituru ni ituru. Abo bantu rero nibo tuba dushaka. Ese umva, uri kunindira, ahubwo mpamagara aze. Sha, ahubwo mana yanjye, kadutegereze turebe ko noneho abakiriya buno munsi bari buboneke. Bari gutindana, numva narebye impande n'impande, ntegereje ko baza. Reba iriya modoka, ahubwo buriya reka buze buriya mu kanya tuhagarike. Wasanga ubwayo reka dutegereze. Eh, ndabona avuyemo da. Niwe wamunaje hano. Ntibaze. Ubwo tangira, umva, sire neza nyabuneka. Ntako nagize. Taza kukwanga cyangwa se. Agomba kumpa menshi nkajya muri salo, abona ukuntu umeze mu mutwe. Ariko si uba uri mu bikireba inzara ukuntu zabaye? Umva izo. Agomba kuyampa. Shambo, ahubwo reka nkubwire, ndabona ego kumva. Zije ari nyinshi, ndi kuzibona. Mba ndi kubona imodoka ziza ziri gusubirayo. Cyangwa buriya ni za nshiba twahuye hariya hirya. Umva, ubwo mana yanjye gusa. Usibye kubashishura. Nabikubwiye. Reka nkubwire, ariko chéri nta wanjye. gahunda bagira. Kariya gakobwa dukunda guhurira hariya muri koridoro hamwe wavuze, reka njya majya chéri. Ese watangiye kuhajya ryari? Komeruka wajyaga mbere mu mikino, uruhara wagiyeyo ryari? Karangi ubu narasimbutse. Warasirimutse, ikibuno cyabaye Umva, ikibuno, dukansiga nyamara. Ese reka maze nkubwire, uriya mugabo ako nabonye bari abasaza b'iki gihe, biriya bigabo bibyibushye, izo mafaranga baba bafite, dore ushimamo mwa gato kidogo akaba. Shase noneho uzi noneho iyo yaje nawe afite ubwanwa asigaye. None uzi ikintu kindi nkunda cyabo? Mana, umva, umukorera massage ku bwatsi bwenge, ahubwo uba uri mubi, ntuzongere kugira ngo ugiye guteresha inzara. Umva, ubakorera gake gake mu mutwe ukabica. Uzi amafaranga barekura? Sase ko njye nibona akaba ari udusore twitambukira, ko nta bisaza njya mbona. Uzi ukuntu abasore, umva, ubundi wowe, ubundi abasore uzi ukuntu bameze? Umusore aguca umugongo, jya ubura kujya kuri biriya bisaza bakigwa. Ye. Ego. Sure, niyo mpamvu mva hari igihe noneho mba ntibasha no kugenda. Ubu ngaho nyine byibaza, ariko nakubwira ngo umusaza umukoramo mwaha. Ufu, uzi amafaranga? Gusa ariko nanjye namukuyeho telefone, urakabona. Telefone nziza pe. Umva, Nayibonye. Ye. Ego. Shago. Nimugoroba uze kumbwira tujyane mu rugo nkwereke iyanjye. Ahubwo se kamaze nkubwire, namutse hari abantu mwari mufitanye gahunda, ko mbona batinze kuza? Se ko mbona? Kandi uno munsi nshaka ibiceri. Naguze ubukene ndiho we. Nshaka ibiceri pe. Sezere ngo mana yanjye. Umva, ubu njye byandenze, ndi kubona Umva ikirere kirijimye, amasaha ariko agiye kugera. Ntabwo uzi ukuntu ndi gusaba Imana ngo wampa basi n'umwe muri kino gihe. Ahubwo nimbona ase ubundi nta n'umwe ufite uno munsi uri buze kuza ngo mbe nigendeye njyewe. Ego ko ubwo se yabura? Mba ndi kubona. Ego ko ubwo ndabona yabura. Ugire neza we, ni boga rishobora, uramukunze. Ego, nakubwiye ko utuntu tw'udusore nka turiya, yewe, tuvunana imigongo. Ego, oya, ariko Nakubwiye ko abasaza ari ukugira uku bagahita babyumva. Nziza. Amakuru yanyu ameze neza, biracamo. Yego. Ndabibona bimeze neza. None se ni fresh? Wallahi babonye nabashakaga, siko none nabahize, nababuze se. Siko mbona wanyagiwe, wanyuze he? Nari ndi kubahiga nababuze, ngeze hariya hirya ndababaza ngo ese ko hari abantu nshaka bameze gutya na gutya nabo baba babonye? Arambwira ngo Turahari rero. None se urimo neza, fresh, wallahi. Umubona uno mwana ataryoshye? Wallahi, none se ko muri hano se mari cyaze nyinshi? Ni aho ngaho tuba dukunda Ni kwibera. hano muba mwibereye cyaza? Ahubwo wagiye kuduhigana kure kandi tuba turi aha Nagiye ngaha. kubahigira ahantu ku gihe cyaza iki Ese cyane ko byari kuri cyane. None se nyine tubyuzuze vuba vuba nyine kugira ngo ibintu bigire, urabona ko nimba yemereye nabi byadanje, wallahi. Ubwo si bwo mwese ndabipevera mbavemo, wallahi. Ahubwo nizere ko ufite ibiceri ahubwo. Gase ni icyabuze. Yazanye rero. Amafaranga arahari. Cya mbere ni iroje. Amafaranga ya Twishe, danje arahari ya twahagaze danje. hano. Ntabwo uzi ngewe ukuntu imvura yankubise, reba ahantu hose. Nyine Ni kuba imvura imvura. yakunyagiye, twakubwiye ko tugiye Ndi kugukemura kubahiga. ikibazo cy'imbeho. Eh, Wowe tubwiye niba ufite none iki agatubutse. cyana, iki cyana. Umva. Wallahi. Wallahi. Araryoshye arimo. Ariko Arimo. ataza kabisa, umuntu anayabahaye yaba ari ay'ukuri. None se Ubwo se nyine tujye mu twe biciro turabure none, ufite angahe? tujye mu biciro. Nkora udusaha 2, udusaha 2 twose, urumva urimo fresh. Nyine we icya mbere ni ibicwa. Ibindi nyine Udusaha 2 uranca ngahe? Ubwo se wowe ufite angahe? Nta, iwacu nta muntu wigeze Ubwo yiyahura, wowe iwanyu bariyahuye banza se? urebe ego. Noneho biri sérieux, sibyo? Ntari mwese ndabipevera, sibyo? Angahe? Tubwire Mwese. ibiceri, uri gutinda kutubwira ibiceri. Banza Wowe tubwire umbwire. ibicwa. Mbanza nkubwire, wowe uravuga ukurikije uko watubonye. Uko nababonye, wowe ni 5, wowe ni 2. Ngangahe? 5. Hano uri kubona hano ni ku gataro turi gucuruza inyanya, ni iki, 5000. Noneho ngo 2000. Ni amafaranga. Ngo mbwira wowe ushaka ngahe, mana? Ntibaze Ushaka ngahe? Mva mbora winaruha n'ubusa uvuga. Basi wakigendera bikiri kare. Aha ubu ngubu uzi baba nakubwiye ngo uzi babasaza barekura. Niyo mpamvu rero dusore Ibintu twimba. by'abasore butureke. Je. Ye? Imbwa bro, imbwa man. Je ntabwo Je utinya imbwa. Njye ndi imbwa. Umva se nyine. Bisubiremo. Ntabwo ngo 5 ngo 2, usaba duha 40, wowe uri kuzana 2. Tuve mu magambo, tuve mu magambo, ntari gukabya. Tuve Biba mu byiza. magambo. Ahubwo si inzira yakuzanye ntabwo uyizi. Mani do. Bara wigendera, uri Wagenda. kudutinza. Ni gutya bushishura abandi. Ibyo noneho urangije, noneho se reka Imbeho basi, irakwishe. reka nkora- Umbonyemo umupira. Reka nkora buri ntari, reka nkora wumve ngo imbeho iranyishe, imvura yanyagiye. Yewe ngo 2000, 5. Ngo reka tujye noneho ubwo mbwira wifuza ngahe? Njyewe Wifuza ngahe, tubijyemo noneho byanyu. Ndakubwiye ngo sinajya munsi ya 40, nimba ntayo ufite wakigendera, kandi ndakeka ngo ikinyarwanda cyumvikana ya. 40 se? 40 aho ngaho ndajya? Ariko ndakeka utambonye. Uri nyashiresi, nta na nyashi None. ufite. 40. Chéri wanjye. Ndahita ni aho ndajya ncukwe. Uba se ahubwo Ariko wewe nizera ko 40 ndanakataho gatoya nkajyane akandi ahubwo se gasigarane. Man, waretse kutwicira ko mbona hakiza abakiriya. Karibu kiriya, turakwakira, wakigendera, ni fresh man. None Ni fresh. nari nababuze burya Eh, muba bahinduye se? Tuba turi aha ngaha. Wambaye neza. Nanjye niko biri, ariko nyine nashakaga muri se. Urimo pe, tubwira ahubwo. Kabanze ndebe neza ahubwo Benyashi. Cyazisha none se nangahe? Cyane cyo cyankuye. Ubwo wowe nyine tubwire. Genda bashaka muri babiri. Muri babiri full package turahari. Ahubwo se nangahe? Njye murananyijyanirayo nyine home. Njye Turakwijyanira. nawe mve. Ubwo twe tubwira ibiceri dukomeze. Ibiciro ubwo munangahe mwebwe muri ku Ibaze isoko umuntu mwana? w'umusore akaza akatubwira ngo 2000, urabona? 2000, uyu nguyu ni 2000 se? Ibaze. Reka reka reka, ibyo ntabwo birimo. Ahubwo Nangahe se? tubwire, njye se ndi munsi ya 40. Ya 40 se ntari ibindi bakubita senkani. Senkani buri wese se? Na senkani. Keza ari buri wese twagenda. Se ntari ibisenkani mba ari buri wese. Twagenda. Nizere ko ariko nyine ariho mu bana. Nakubwiye ngo hari abantu baba bafite amafaranga ugiye Ureke aba ngaba. Ariko nyine muzi cyaze sha wowe gutangaye se. Bakizwe. Sha, wowe wariwe, wowe wariwe kaswe, twigendere. Wowe, Sawa. wowe. Ahubwo se Ese bite byawe nimba Karate murabure. Icyo si ikiguha senkani se? Reka tubyuzuze fresh. Noneho njye hari amafite kebe ya danger, amafite n'inzu hariya tu ni iyanjye byose, na kebo ni ibyanjye. Wowe ndahita ngukubita kebo, uhita uyitwara, noneho nyine urahita uba n'umugore wanjye noneho. Aya, wowe Si byo wariwe, se? man. Si byo se? No, ibaze akajama. Aya, wowe wariwe, man, wowe wariwe. Wagwaye. What do you mean, man? Je? Genda wakubita, man, senkani, twigendere, si Njye byo se? muri no gutinda. Wowe vamo, man, wowe wariwe, si byo se? Reba, Nizere ko ari igihe umushyushyu nkubwira wawe. ngo ureba imvura yanyagenza kukubareba. None se niba Samani, umuceri utari ubw'amafuti? Twigendera. Uyu nta bikira afite, man, we vamo, man. Kandi Sinkurabe njye boro numva za nabi. danger. Umva, ahubwo wareka se, umva, dore twari twananyagiye kuva kare. Yanaguye, muze twigendere, si byo? Umva, twakigenda. Nari- Chéri. Umva, udafite yaje. Ahubwo reka njye Shamva nagafite umuntu nawe wese. umwanya. Twigendere, sha. Twakigende.